Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mama Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yohana wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 7. Yohana wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 7, haravuga ngo: "Ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose." Iki gitondo ndagira ngo dukore dukoresheje amaraso ya Yesu, tuyiyuhagize, atwezeho, atweze, twiyoze, twezwe, tuyakoreshe mu kwezwa, atwoze, twiyejeshe amaraso ya Yesu Kirisito. Ni ukuvuga ngo turoza imibiri yacu, ingingo zacu, no mu mwuka hacu, umubiri, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, buri rugingo rwawe rwose, ibyaha bivemo n'ikintu cyose kibi waba uzi kikuriho. Turafata umwanya muremure wo gusenga. Turabanza dushimire Imana iduhaye umunsi wo kubaho. Nitumara gushima Imana, dutangire sasa dufate amaraso ya Yesu, twiyezeho buri kintu cyose. Turawoza mu mubiri wacu no mu mwuka wacu, n'ubugingo ntubwibagirwe. Hanyuma nugera mu mwuka, ujye mu kirere cyawe cyo gusenga, ujye mu buzima bwawe bw'umwuka, amateka yawe yozwe, ntagomeze kuba amateka ashaje, ahubwo ibyo bishaje byozwe bivemo mu izina rya Yesu. Utangize uporokaramemo ibyiza bishyashya. Amaraso ya Yesu arataransifoma, arahindura, ahindura ibyo bishaje, azana ibishya. Uwature, uyature, uyaminjagire, uyiyogeshe mu izina rya Yesu. Numara kwiyoza, ibibi bivuyeho, aho ibyo bibi byari biri uhashyire ibyiza. Ntabwo ugomba kuharekera gutyo gusa. Iyo tuhakuye ikintu mu isi y'umwuka, tugira ikindi tuhasimbuza. Ibyo bibi numara kubyiyozaho byose bivuyemo, watura ibyiza, usenga. Amen. Nongere nsubiremo ijambo: "Ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nk'uko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose." Ruvuga ngo amaraso ya Yesu, iyo twiyejeje, umucyo w'Imana uratumurikira. Icyaha kidushyira mu mwijima, mu buretwa, ariko iyo twihannye tukatuvaho, tuba tugiye mu mucyo. Hareruya! Umucyo uratuvira, Mwuka urabona aho akorera, Data aratwishimira kubw'amaraso ya Yesu. Kabiri budusenge. Tubanza dushimire Imana umunsi duhaye, niturangiza twiyeze dukoresheje amaraso ya Yesu, maze kubivuga. Hanyuma kandi twongere turagize Imana n'uyu munsi, tuwezeshe amaraso Yesu, tuwurambike mu maraso ya Yesu buri saha yose, maze dufate umunsi wacu twigendere twemye. Hareruya, hareruya! Ndagushima Mwami, wakoze Papa. Hareruya! Ndagushimiye, ni wowe uduha umucyo mu isi y'ibifatika. Uduhaye umucyo, uduhaye umunsi, uduhaye kongera kureba bwakeye, ukuyeho umwijima, ukuyeho ijoro, uduhaye umucyo mu isi y'ibifatika. Ushimwe. Uyu munsi uduhaye turawugushimira kandi turawakiriye. Ibyo wazanyemo turagushimiye, ubuntu bw'umunsi turabugushimiye. Byose tubikesha Yesu, tubikesha Yesu, tubikesha imbabazi atugirira. Twebwe twari babi, ariko Yesu aratuzura. Twebwe abari bapfuye tuzize ibicumuro, turagushima Yesu. Muri uko kutuzura tuboneyemo kurama, tuboneyemo uyu munsi. Turagushimye Mwami w'abami, icyubahiro kibi cyawe. Warakoze, warakoze Mana. Ushimwe kubw'uyu munsi waturemeye ngo tuwunezererwemo. Yesu, ushimwe kubw'uyu munsi uduhaye ngo tuwunezererwemo. Yesu, ushimwe kubw'amaraso yawe kubw'uyu munsi. Yesu, ushimwe. Mwuka wera, ushimwe kubw'uyu munsi tubonye ngo tuwunezererwemo. Ushimwe, ushimwe Yesu, ushyirwe hejuru. Haleluya! Turagukunda Yesu. Yesu, ndagukunda, amaraso yawe ndayakunda. Eho, haleluya! Reka tubanze dusingize amaraso ya Yesu. Ndasingiza amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu yavuye mu mutwe, amaraso ya Yesu yavuye mu biganza, amaraso ya Yesu yavuye mu rubavu avanze n'amazi, amaraso ya Yesu yavuye mu birenge, amaraso ya Yesu yavuye avanze n'amarira, amaraso ya Yesu yavuye. Haleluya, haleluya, haleluya! Ahantu hose wavuye amaraso Yesu, turasenze. Mu izina rya Yesu Kirisito. Oh, buri maraso ya Yesu yavuye, amaraso wavuye avanze n'ibyuya, mu izina rya Yesu turasenze ngo ayo maraso mu mwuzuro wayo, mu izina rya Yesu, ayo maraso atwoze, niyoze, niyoze umubiri wanjye, niyoze intege nke, niyoze buri kibi cyose, niyoze buri cyandiko cyose, niyoze umutwe wanjye ibitekerezo bitava ku Mana, niyoze buri cyaha cyose icyari kikingendamo, niyoze amaso yanjye ibyo narebye ngacumura, niyoze ururimi rwanjye, niyoza ibiganza byanjye, niyoza ibitekerezo byanjye, byinitse amaraso ya Yesu, niyoza amazina yanjye, buri cyandiko cyabarururwagaho, buri cyaha cyabarururwagaho, ibyo byose biveho. Niyoze, Mwami, Mwami, niyoze, niyoze, niyoze umutima wanjye, niwasukure. Amaraso yawe Yesu atwezaho imirimo ipfuye, buri murimo yose ipfuye, mu izina rya Yesu yose yozwe, yozwe. Ndiyogeje n'amaraso ya Yesu mu mwuka wanjye, ndahogeje umutwe wanjye w'umwuka, nkogesheje amaraso yawe Yesu, mu gihimba cyanjye cy'umwuka nyogesheje amaraso yawe Yesu, amaguru n'amaboko y'umwuka nyogesheje amaraso yawe Yesu, mu izina rya Yesu, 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 Yesu. Oh, haleluya, haleluya! Yesu, Yesu, oza, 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 oza mu ngingo zanjye, oza mu buzima bwanjye, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Buri kibi cyose, ibyo bamvuze, ibyo bantongereye, buri muvumo wose, Yesu nyoza, amaraso yawe areza ngo atwezaho ibyaha byose. Erega Mwami, buri cyaha cyose kibabarirwe, kiveho, buri cyandiko cyose kiveho, amaraso Yesu nakinyozeho, mu izina rya Yesu. Ibitutsi by'abantu, iby'abantu banduye bavuze, mbyiyogesheje amaraso Yesu, ndabyiyuhagiye, niyogesheje amaraso ya Yesu, niyogesheje amaraso ya Yesu, ndabyoze mu izina rya Yesu. Ibinyoma by'abantu, Yesu, Yesu, ibyo byose ndabyoza bitava ku Mana, mu izina rya Yesu. Ibyandiko byose byari bikingendaho, ibyo byose ndabyiyuhagiye, biveho mu izina rya Yesu. Ibyo abagome bakoze ndabyiyuhagiye, bitembanwe n'amaraso ya Yesu, mu izina rya Yesu. Uyu mwanya, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ndaprokarama amahoro. Amaraso Yesu azana amahoro, amahoro aba ariyo tugendana. Amaraso Yesu azana ubuntu, ubuntu bwa Yesu bungote, buntwikire muri buri situation uyu munsi, aho ndi bujye hose, mu byo ndi bukore byose, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Amaraso yawe Yesu anzanira ibyiza mu mwuka wanjye. Amaraso yawe Yesu yoze, yoze muri connexion zanjye zo gusenga, yoze mu kirere cyanjye cyo gusenga, yoze mu mwuka wanjye wo gusenga, yoze, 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 yoze. Buri kibi cyose kiveho, buri kibi cyose kirangire, buri nzitizi yose iveho, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwawe Yesu, Yesu, Yesu. Amaraso yawe anyoze, anyoze, yoze ubugingo bwanjye, yoze amazina yanjye arindwe mu gitabo cy'ubugingo, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Reka nozwe mbonezwe, noze mbonezwe. Ndasenze, ndahamya amaraso ya Yesu ku buzima bwanjye, ndahamya amaraso ya Yesu ku mwuka wanjye, ndahamya amaraso ya Yesu ko akomeye, ndahamya amaraso ya Yesu ko ari meza, ndahamya amaraso ya Yesu ni mazima. Amaraso ya Yesu ashyiraho inzira, ashyirireho inzira. Amaraso ya Yesu ampagarika ahakwiriye. Amaraso ya Yesu amboneze. Amaraso ya Yesu ampumura. Amaraso ya Yesu arahumura, ahumura amaso yanjye y'umwuka n'ay'umubiri. Ahumure Mwami, ahumure, humura, akingure buri nzira. Amaraso ya Yesu afungure ibyari bifunze. Amaraso ya Yesu yimure buri kintu. Ndayiminjagiyeho, nyicucagijeho amaraso ya Yesu, nyashyize ku gahanga kanjye ngo abe ariho icyo kimenyetso cy'amaraso ya Yesu, nateka bazacirwaho, mu izina rya Yesu. Uyu munsi uganze, uyu munsi murambitse amaraso yawe Yesu, mu izina rya Yesu. Kitava ku Mana cyose kiveho, ibyo utashyizeho Mwami, ibyo biveho, mu izina rya Yesu. Amaraso yawe Yesu atunganye inzira zanjye, izo ndi bunyuremo, aho ndi bugere hose, mu izina rya Yesu. Hagendane nanjye, abane nanjye, mfashe ubushobozi bwa byose, nawe umpa imbaraga, umbere urumuri. Amaraso Yesu ambere urumuri, umucyo wawe nkubone. Ngo ariko rero iyo tugendereye umucyo nk'uko nayo iri umucyo, uyu mucyo biciye mu maraso ya Yesu utugenderere, utuvire, utugaragarire, tuwubone, mu izina rya Yesu. Hari umwijima mu buzima bwacu, umucyo wawe biciye mu maraso yawe Yesu, umucyo wawe utuvire, uturasire. Haleluya, haleluya! Urakoze Mwami w'abantu. Urakoze igitare cyacu, urakoze Adonayi, ni wowe urakoze Beneza. Hareruya, hareruya, hareruya! Urakoze Mwami, ndagushimiye. Komeza uganza, ufate contrôle ya buri kintu cyose, ufate uyu munsi, buri saha y'uyu munsi. Amaraso ya Yesu agenda atuvugira, agende yoza. Mwuka Wera, n'ibyo tutibutse n'ibyo tutazi byari biri mu mwuka wacu byatwanduzaga, byatwanduje, ubyoze ukoresheje amaraso ya Yesu, kuko utunihira iminiho itavugwa. Uyu munsi ni uwo kwiyoza dukoresha amaraso ya Yesu. Amazina atava kuri wowe, amazina isi yaduhaye, turayiyuhagiye, tuyikuye. Buri kintu cyose gitembanywe n'amaraso yawe. Urakoze Yesu, urakoze ko dufite amahirwe ku bw'amaraso ya Yesu. Ibyo turabyatuye, ko dufite umugisha ku bw'amaraso ya Yesu. Urakoze ko dufite ubuntu budukiza ku bw'amaraso ya Yesu. Urakoze ko dufite ubugingo buhoraho ku bw'amaraso ya Yesu. Urakoze ko dufite intsinzi y'igorogota ku bw'amaraso ya Yesu. Urakoze Mwami ku bwa byose. Haleluya, amen, amen. Reka nkwibutse, niba utarakora subscribe, wibuke ukore subscribe cyangwa se s'abonner, kandi mukore na share, musangize n'abandi kugira ngo nabo babyuke bisengere. Umunsi mwiza, shalom.